y'urukundo ruje mu kazi biba byapfuye. Jewe sinzi niba bivuga uko biri. Mana nige nawe n'umuntu ati jewe ndashaka ko nkubera mushiki ukenye kavishire hanze n'ubundi nibishaka. Nshaka ko nkubera mushiki wawe. Urumva nako musaza wawe nkube hafi nkufashe. Mana abantu bajyambaza impamvu ngo ndakuba ndi ngenyine kenshi. Urankije undi akiganira akuriye kwa cita nkumva nyene comment ari gutera ngo ngiye nguza ariko nzakubera musaza wawe ngiki. Kumana abantu ntago ari beza tu. Je umuntu ambye ati reka nkubere musaza wawe. Bigeraho birengana busaza bwa bw'umuntu atangira gutereta. Kandi mana iyo umuntu akwitayeho nyine kugira umuhakanire biba bigoye tu. Tatigiye mu bintu by'inkundo. Urumva? Kandi umuntu nyine afite studio afite ibiki n'ibiki. Mana noneho bigeraho navuga ati ngiye ndashaka gukora indirimbo nyine nari ntarakora yira indirimbo ku mutima we ati ndashaka gukora indirimbo ati rero ibi ntago bikubereye ndabona gukina gutya nyine akagujyana he ati niba ugiye kumushaka ku madamu urumva urumva ntago abana bawe wajye basiga mu nzu ngo ugiye ngo guperforminga ngo ubike ndavuga se nk'ibi ngibi kuko n'ubundi kwirirwa mbeshya ngo n'ubundi nari mbizi neza mana nasha n'inyuma mbibona. Channira radio, ngarira ngakwanduze emosiyo. Oh my baby channira radio, ibyishimo biraza nka pesa ubwo. Channira radio, ngarira ngakwanduze emosiyo. Oh my baby channira radio, ibyishimo biraza nka pesa ubwo. Ntabwo musondetse. Umeze ute? Meze neza cyane. Ndabona usa neza cyane. Thank you. Neza gakwitura. Izi harushye pe. Nako arizo. Eh. Izo bari hari ryinshi. Niyo mpamvu wajambaye gutse. Niyo mpamvu. Bigeze nasoma inkuru mu minsi yashize. Yari ariko nyine ubundi mu bisanzwe abakobwa nyine nicyo tubereyeho. Contracting abantu. Ya. Ubwo niko kuri wasanga. Niko kuri. Oya ariko nyine ugomba kwambara neza wabona turi Kigali nyine. Oxygene ni umukobwa w'umunyarwanda kazi. Ufite imyaka 22. Umwana wa mbere nkaba n'uwa nyuma. Kuvuga kuri Kinege. Indi Kinege. Ababyeyi ntabwo mfite. Byagenze gute? Ibitabye Imana. Nyine papa ari umusirikare. Yaguye ku rugamba. Noneho nge nari nkiri mutoya noneho baza kubwira mama iki gihe ntabwo yari yagakomera yaguye muri koma yaguye muri koma nuko nyine ntabwo byagenze neza ubuzima bwanjye ntabwo bwari bworoshye ubuzima bukomeye nyine nanyuzemo urabona nyine kuba ngeze aha ngaha urumva gukura udafite ababyeyi udafite abantu bakwitaho gusa mfite nyogokuru ubyara mama niwe wandeze kwarakuranye nyine nubwo ntabwo turi kumwe ariko nyine arahari mba ngenyine mbayeho gute se gute ubuzima mbayemo nyine ntabwo bworoshye ntabwo ndafatisha najyaga ndirimba ku ishuri haba habaye nk'inuza nkumva ngo hari amarushanwa ngo hazaba nkumva nyine najyamo ibintu nk'ibyo nkura nkunda abahanzi abasitari ngiye nakuze numva nyine nakuze nkunda ubusitari nkabwiye ati basi ni ntaba n'umuririmbyi nzaba ikindi kintu gifite aho gihuriye n'itangazamakuru ngewe nkunda itangazamakuru pe ikintu kiza nahuriyemo nacyo kuba sibikiza si nk'ari n'inyungu sinzi wenda niba ari kimwe urabona ikintu ngiye nakundaga nakuze ntazi kwakirwa neza nta nyine utazi kwitabwaho nta muntu yitaho ntaki ariko ngiye ikintu kinshimisha noneho iyo nkagurikira abantu mbi ati uyu munsi wazikore kaza kanjye ati ko ariko wagutegereje twakuze wana muri njye numva rwose numva nishimye cyangwa niyo nkoze ikintu ngiye ku giti cyanjye nkakikorera nkumva nk'umuravuze ati shaka koze ikintu nyine numva binshimishije pe naho ikintu kibi aha muri industry ho harimo ibintu bibi byinshi ikintu cya mbere ubona abantu bagufasha ariko cyane cyane nk'igitsina gabo
abana shaho usanga ari gushaka ku profit cyane cyane ariko ubyitwaye mute niba byarakubaye ubyitwaramo gutiye bikubaye sha ubundi retse imana nyine yirindira abantu ese ubusi mba mfite management ariko nge niba zabakobwa babona management uti kubera ko nyine wowe ntago baza batereta nge nicyo kintu mbangira umuntu ntago yakora management ane akareka ubwo nyine yanereta gusa nsu wabonere tukana guteze ubundi akazi iyo kavanzwe n'urukundo biba byapfuye byose niba ari ukundana tugakundana gusa niba ari wo kumanajinga nyine akamanajinga ahubwo wenda tuvuge ndebe nk'ibintu byambayeho ra urabona ndi nk'imusanze wenda ubundi ikindi kintu cyica ibintu mani nari byo maze ndi kuvuga iyo urukundo ruje mu kazi biba byapfuye jyewe sinzi niba bivuga uko biri mani nigiye nahuye n'umuntu ati jyewe ndashaka ko nkubera mushiki ukenye ukabishyire hanze n'ubundi nibishaka ndashaka ko nkubera mushiki wawe urumva nako musaza wawe nkube hafi nkufashe mani abantu bajyambaza impamvu nkunda kuba ndi njyenyine kenshi ura nk'ejo ubundi hari ikiganiro nakuriye kwa cita nkumva nyine komenti ari gutera ngo ugiye we ngo uzareke nzakubera musaza wawe ngo iki ku mana abantu ntabwo ari beza tu jyewe umuntu ambye ati reka nkubere umusaza wawe bigeraho birengana busaza bw'umuntu atangira gutereta kandi mani iyo umuntu akwitayeho nyine kugira umuhakanire biba bigoye tu tugiye mu bintu by'inkunda urumva kandi umuntu nyine afite studio afite ibiki n'ibiki mani noneho bigeraho navuga ati ngiye ndashaka gukora indirimbo nyine nari ntarakora yiriya ndirimbo ku mutima we ati nshaka gukora indirimbo ati rero ibi ntabwo bikubereye ndabona gukina gutya nyine akakujyana he ati niba ugiye ushaka kuba madamu urumva urumva ntabwo abana bawe wajya ubasiga mu nzu ngo ugiye ngo gupafominga ngo ubike aya navuga se nk'ibi ngibi kuko n'ubundi kwirirwa mbeshya ngo n'ubundi nari mbizi neza abana nashira n'inyuma mbibona ngase ubundi nk'uyu nguyu ndi mu biki ndavuga ati rero aho kugira ngo inzozi zanjye zipfe kubera ko ngo uyu nguyu ngo ari kumfasha reka basi nanjye nemere mpasoringe mbireke mani kumurekura nyine ntabwo byari byoroshye ndabireka mucira hasi ndamwihorera urumva ariko nawe nyine urabona kurekura umuntu ugufasha muri mu bintu byawe biba bigoye tu ndavuga ati kaninjire mu nzira yanjye y'umuziki ndaza cyakoze ndashimira TEDM yaramfashije yankoreye indirimbo ya mbere Imana nyine tu bitewe nyine abapukamibye bazamuze muri kino gihe nyine ndakeka indirimbo yanjye yarebwe cyane urumva nicyo kintu nyine Imana nshimira abantu barakoze kuba banayireba abavuga bareke bavuge ntibabizi ko tubanye neza you complete me I complete you mfate time duza wa love tonight simbe alone baby alone kumasa babe bacha brage kuchitu jichi nizi mache meru kuchiza we ngachiza nje usinzi mamvu rompe hotka kwa mye murimye narimye wumpa angabu anbe wano vayichi koko rero reka nkubwire wenda sinavuga ngo ni iki nanjye nabikora mbonye management nayigira pe ariko reka nkubwire impamvu abantu baza muri music ari abakobwa bakagera bakagenda ikintu cya mbere uza muri music uri umukobwa nta bushobozi buba ufite buhagije ugahura n'umu management n'umu manager mwamara guhura bya bindi navuze ngo urukundo ruhuye n'akazi biba bipfuye iyo mumaze guhura arakumanajinga imyaka ingahe ntabwo abamanaje bose ntabwo ariko bakumanajinga badafite ikintu bagushakaho baba bafite ikintu bagushakaho kandi kubera ko unabikeneye bati ntaribi kamuhe n'ubundi nanjye nifatire hiti ariko iyo amaze kuguhaga ntandi uzasanga muhita musinyura mugira ute
amasezerano nyine kubera yarakuriye yaragutobye koko ewana urumva ugasanga niba nawe rero wenda yakwishije ko agukunda none urabwe se ubu koko umuziki nkugumemo cyangwa ubu se nabikomeza n'igikomere ufite ugahita bashaka mbere ugahita bireka gutyo urumva ikindi kintu abakobwa impamvu batagira dukunda guhura nyine n'inzitizi nyinshi pe cyane haki inzitizi ya mbere niyo amafaranga kuko niyo umaze gushaka umugabo ushaka uba ufite n'amafaranga iyo umaze gushaka umugabo uri umuhanzi uri umukobwa bijya bihira bakeya kugira ngo ushake umugabo uhite ukomeza umuziki nka buriya noresi impamvu we byakomeje ariko na ntabwo bikiri nka mbere byaragabanutse impamvu byakomeje amahirwe yagize umugabo we ni producer ntabwo avuga ngo arava mu rugo ngo ajye kubikorera ngo kuri studio ngo ahantu ngo agende ngo atindeyo ngo agire ute abikorera mu rugo afite umwanya ariko nta kuntu wabwira umugabo wawe ngo ugiye kuri studio urabizi dukora nijoro akenshi ukabona mu gihe saa saba saa munani rero wubatse ntago nyine niyo mpamvu usanga iyo umaze kubaka ntabwo uvamo ukaba nyine urageze biranze hari n'udahura n'imbogamizi buriya hari n'uza mu muziki afite ikintu yishaka cyavuga ati ngiye njya muri music rero nzahura n'abantu n'itangazamakuru rimpuze wenda abenshi baza muri industry bishakira diaspora uvuga ati ngiye rero nimara kwibona mu diaspora nkigira hanze bizaba bibaye nzahita ndekera mu muziki yamara kumubona yagenda bikaba birangiye gutyo urabona impamvu umuntu arwaye depression urumva ngiye nk'ukuntu nkunda umuziki ngende yemeza nkahara n'inshuti zanjye kubera umuziki nkaba nareka n'urwo rukundo kubera umuziki urumva rero iyo umuziki utaguhiriye nyine ngo ugafatwe nk'abandi mana nyine bikire birabanga maburiya iyo uje muri music ugahura n'imbogamizi nanone bikarangira utanagafasha birababaza ku buryo kiwumva ko no kuyahura wakwiyahura kandi noneho kugira ngo noneho niba kadafashwe suko utari gukora imiziki uri kuyikora ariko ikarebwa n'abantu icumi nabanga cyangwa ukayumvira muri ghetto urumva rero ahantu bitera depression urumva nturabireka akase umuntu wambonye ndi kuwitangazamakuru niri niyumva ngo narabiretse ntabwo azanseka akavuga ati kankomeze nta kibazo nyine urumva ntabwo uba utuje ntushoboye kubireka nunabikomeje ngo byibura binafatwe urumva nyine niyo depression ugera ikindi bivugwa yuko abahanzi publike ibabona mu buzima mutabayeho umuntu akaba yakureba akabona uri umukire kandi mu mufuka nta kintu kirimo ibyo nabyo ntibyaba bitera ingaruka ese iyo bibabayeho mubyitwaramo gute reka nkubwire ingaruka zirimo rero kumva ngo abahanzi ntabwo bagenda ku manywa si uko badashoboye kugenda ku manywa ahubwo se aragenda arambara iki se nta byangwe baba bafite akenshi hano ni ikintu cyatwishe mu mutwe cya bintu kibura hari n'umuntu umaze iminsi ari kunsereza ngo umaze iminsi mu ikoti rimwe urumva ngo nta muhanzi ngo ukwiye kukwambaraga umwenda umwe ngo iki ahantu bitera depression ku bintu by'imyambarire urambara imyenda si yawe wayikodesheje cyangwa se wayitiye urumva uraje imbere ya kamera uratwitse umeze neza ariko niba kubwira ngo hari igihe nko bagutungura bikagucanga ukabura ikintu urambara uvuga ati sindambara iki se noneho ukaba wanakererwa kubera abuze ikintu cyo kwambara ukabura n'uwo muntu ugutiza ugahita ukuraho nka telefone ugahita sindasohoka pe uyu munsi sindagenda urumva noneho kumuhamagara kuri iyo telefone nuko aba yabuze icyo yambara cyangwa byamucanze shanisi hari igihe bajya bamuhamagara uvuga se sindasohoka nta tike mfite ntaki ukabita uvuga shanda ndi bize rwose muri iyi minsi maze iminsi muri media tuwa urumva ntabwo mfite umwanya byahe kuri muzima ahubwo arubwo wabuze ikintu ufata nta kintu cyo kwambara ntaki kandi ikindi kintu kibyica nyine nk'iyo wamenyereye noneho nk'abantu bafite ba manaja nibo kenshi mba mbona hafite ibyangwe pe ariko mwahurira mu buzima busanzwe wapi ubundi nyine hari ikintu twiharajwe cyo kuvuga ngo ntabwo ari ngombwa gusa n'ibibazo ufite urumva ngo umuntu akubona yahita akubonamo ibibazo ngo cyangwa yatagira ute urumva ikintu cyo kuvuga ngo kuba mu nzu ziciriritse mani hari ikintu njya nkunda kuvuga utazi yaba ntamenye yajya njyewe niba nzi ubuzima nabayemo kuva kera none se urajya muri iyo nzu ya menshi urishyura iki se
nje sinzi nyine uburyo wenda babifatamo abantu babikora n'abantu bafite abamanaje mwana ntabwo wavuga ngo ugiye kwishyira mu nzu utarajya kwishyura utarabona amafaranga wishyura ashobira ryana nyine ukabona wandikiye nk'umusaniro runaka tubwiye nandikiye nyine ntawe mvuze zina nandikiye umusaniro runaka nyine arazwi ambwiye ati niriwe se bimeze bite kwamara ugahita umbwira ati ngere ndi umuhanzi nishimiye kuvugana namwe thanks urumva akibinyamagambo urongera uramwandikiye ariko nyine ibiriya bintu binarababaza mwana kwandikira umuntu ntagusubiza kakwirya ubundi aba wumva ari igikimana ntango midahanguka wa muntu ngiye nshobora kuba ndi kuzamuka gutya wowe ushyigikiwe uri kuzamuka uri hejuru nako ngiye nanjye nkazaza nkakwiryaho ni ukuri pe twese nyine mani badufate kimwe bagabanye ibiciro rwose nyine bajye batuvugisha byajya waririmbye iyi abanyamakuru nabo birya ku abanyamakuru hari ibyo mvuze ntabyo mvuze ushobora kuba utarimo ariko niya rimwe ntabwo nkuvuze ariko ubara ukuntu wegera umunyamakuru akakurya sini cyangwa se akakubwira ngo tuzareba agahera muri tuzareba ngo nyohereza linki yawe ngo nese ngo wakoranye nande ikiganiro ati ngo nese ngo buriya uravuga ngo kuki ngo nese ngo kumba mbona utavuga buriya ngo ushaka umuntu yeyi ni true story ndi kuvuga ati shaka umuntu mukorana ikiganiro rwose mba mbona wowe ntazi mpano biterwa n'uburyo wabajije nta muntu utavuga ntawe ntuze niba wambajije witonze ngiye ndagusubiza nitonze ndagusubiza nako nabwanutse uko mbajije nanjye niko ndagusubiza ntuze mvuga uko nawe shawe mujye mureka kutugora mpano niba wemereye umusani ikiganiro kimuhereze nyine kuko none se niba umbwiye ngo nutazana na runaka ntabwo ndaguha ikiganiro sibyo ese uraba umwakiriye nkawe cyangwa uraba umwakiriye muri ijya mu ishusho ya runaka njye nicyo kintu njya nkunda kwibaza niwe uri guhufasha cyangwa uri kumufasha kuko nyine hari ibintu bombo bitanasobanutse mpande ikindi kintu ngo abahanzi ntabwo bakunda guhana support ese ni ukuri ni ukuri ni ukuri ni ukuri ntabwo abahanzi bahana support wapi kugira ngo umupost agushirire kuri stati link yawe mpande bisaba kuba wamwinginze kandi muri inshuti noneho ubona inshuti rero mu gihe turi kureba mu gihe cy'intandirimbo ufite mpano barakwandikira bagira uti waba kubitarinki kose nk'aba bantu bagiye ukaba namuhamagara ntakwita agahita avuga ati buriya ngaya kujya mufashe gutya na gutya nyine ukabura abantu ese biterwa bikunze kuvuga yuko abenshi babikora kubera ishyari akumva ntashaka ko nawe ko uzamuka umurengeho ariko n'ubundi nta kizatuma uba utazamurengaho ntusuranga ku nsapoti mpamvu ni cyo imana yakwanditseho yakikwanditseho niyo imana yaranditse ngo ogisijene wowe rwose uzakora indirimbo ya mbere ibe hiti cyangwa se iya kabiri ntibe hiti nyine bizaba niba yaranditse ngo mpamvu nubwo wanyura mu bibazo bingana ute icyo imana yakuvuzeho kigomba gusohora ni ukuri pe ngewe rwose bari icyizere mba nifitiye se nkunda abantu banshi intege buriya tugaruke ku muziki wawe ndi kumva unifitiye n'icyizere cyane se wowe niyo yatandukanye niyihe innovation uzanye mu muziki ku buryo uvuga uti ngewe rwose nkurikije n'ibi nkora ndaje mbufitiye kabisa sha sinzi wenda niba n'abandi batarayizanye gusa ngewe iyo nzanye ndi umuntu udacibwa intege n'abantu ndi umuntu udacibwa intege na komenti muri kubanteraho wenda tuvuge niba wakoze indirimbo ngo nimbi ukumva umuntu akubwiye ngo ishanga iyo ndirimbo yawe rero ngo ndikumva ngo ntazi nyine nayikuze ese ubuze imvune umuntu yahuye nazo muri sitidiyo cyangwa se ari kuyikora ntabwo uzi ahantu byanyuze urinde ukuze uvuga ngo umuntu yakoze indirimbo yego nimbi basi se mufashe niyo mbimenyekane da njye inovesheni nzanye ni iyo kudacika intege
ni no kudacibwa intege n'abantu cyangwa se icyari cyo cyose urumva kandi nkakora cyane ntabwo okay wenda muri iminsi nakoze iz'urukundo ariko ntabwo arizo nzaririmba gusa n'ubuzima busanzwe nzazi ndazifite zo za haso ziki ariko narebye no ndarimba haso se abantu bose ntabwo bababaye buriya rero ntabwo watangira umuziki uri kuzana ibintu by'abantu bababaye wigira umuntu wababaye hari abantu bababaye kukurusha buriya urumva ngiye nabanjije urukundo nibamara kumenya nyine bamaze kumenya nzanabatamo nyine n'izindi zisanzwe wibanda ku ndirimbo yego ki rero gukundana ya ndakundana kandi abantu bose nkunda ndabakunda pe kandi Imana ijye ibaha umugisha nta mukunzi urimo byo nta ukunda by'umwihariko oya abantu bose mbakunda kimwe nyine sindagira uw'umwihariko ntabwo uramugira hanyuma tugenda tunagana no ku musozo ndagira ngo ugenere ubutumwa abanyamakuru biyemera nyine nk'abo ngabo wahoze utubwira muzatuma batama ibiganiro noneho n'abahanzi nk'abo ngabo usaba sapoti bakayikwiye njye ubutumwa nabaha mani munese mufate nk'uwawe kuko ntabwo uzi icyo azavamo kuko buriya hari n'abahanzi bimana hari abahanzi bimana ntuzi interiviyu rwose akayikwima abwira ati shaka wapinge iracana iraciriritse rwose urumva dika mani ushobora kumwima ikiganiro ukavuga ngo akora ku gativi gaciriritse hejuru ukamubona ku isi cyangwa ukamubona none se warakimwimye we yakigwa none se ngiye nunyima ikiganiro nkiri hasi ukakinsaba naragafashe nzakigwa rero mani nyine tugomba kubana mu buzima bwose yaba ubwo hasi cyangwa se ubwo hejuru yego kuri Instagram nitwa Oxygen Rwanda wanyandikira iyi platifomu zanjye zose ni Oxygen Rwanda murakoze cyane ya murakoze namwe ya sapoti ngiye nabasaba icya mbere banshyigikire bakoreshe yaba agira ute ariko bitavuze ko n'umuntu ufite amafaranga nyine atabura kunshora mabonye bivamo murakoze namwe ubu rero ni umuhanzikazi Oxygen twaganiraga mwabyumvise ni byinshi cyane yatubwiye gusa icy'ingenzi ni uko wamushyigikira ukaba wajya kuri channel yiwe ugakora subscribe ukajya nyine ugakunda ibihangano bye ugatuma atera imbere kubera ko abangaba nibo bahanzi bacu b'ejo kandi niyo tubashyigikira niho handi usanga ibendera ry'igihugu rizamutse rikagera kure cyane hanyuma rero yavuze byinshi ubwo reka nizere ko buri muntu yakuyemo ibye hanyuma rero reka mbabwire ngo mukomeze kugira ibihe byiza nyagasana akomeze kubantiriza impagarike n'ubugingo